ntabwo nje kuririmba kubera yuko nanjye ndi umwe mu bantu bifuza gukurikirana uko kino gitaramo kiri bugende. Hanyuma nagize amahirwe yo guhabwa umwanya wo kwakira umuvandimwe wanjye The Ben. Abantu benshi banyumva bwa mbere kuri radio nka Tom Close bumvise indirimbo yitwa mbwira muri refrain yayo cyangwa muri chorus yayo hari harimo ijwi rya The Ben. Abantu benshi bazi yuko natangiye umuziki imbere ya The Ben, ariko Ben twaratangiranye. Izina Tom Close ryumvikanye mu matwi y'Abanyarwanda mbere ya The Ben ni nk'uko amaguru abiri iyo arimo kugenda hari ukuguru kubanza imbere ukundi kugakurikira, ariko ntabwo ukuguru kwabanje imbere kwavuga yuko kudakeneye uko inyuma. So mwamenye nka Tom Close, ariko Ben twaje kwakira uno munsi yabigizemo uruhare rukomeye. Hanyuma rero mu magambo makeya ikintu nifuzaga kumuvugaho mbere yuko mwakira, ni umwe mu bahanzi beza u Rwanda rwagize b'iki gihe cyacu. Sinifuza kuzahagarara cyangwa ngo numve tumuvuga neza atarimo kubyumva, sibyo? Abiteguye The Ben mugire gutya. Hanyuma ni umwe mu bahanzi bafite amajwi meza cyane, ni umwe mu bahanzi bafite amagambo meza cyane. Uno munsi hari igihe abafana bazaga bakuzura gutya, hari abahanzi b'abanyamahanga twatumiye, ariko uno munsi mwuzuye gutya nta muhanzi w'umunyamahanga uri hano. Mwihereze amashyi. Hanyuma ngira ngo abenshi muri mwe mwamuherukaga mu myaka itandatu ishize, ariko uno munsi twagize amahirwe yo kongera kumwakira mu murwa mukuru w'igihugu cyacu. Ndifuza yuko mwese muzamura amaboko hejuru, hanyuma tukakira The Ben. Ndifuza yuko buri muntu wese avuze induru tukakira The Ben.
Nahindutse. Ko Nahindutse. Ko Nahindutse. Njye nakurebaga umutima udahari nde. Sinitaye ku cyuru icyo wakundaga. Yeah, yeah, yeah. When I say yeah, you say yeah, yeah.
Na cha du tanya, Madaline, oh ya na cha
push the phone is that you ready? All the phone, line up the phones. Everybody with the phone. Do you have a phone in your life? What here? Uzaza jari, umubone, amaso kumaso. Right, put your two people in my phone like this. Just like that, just like that. Right. Twist it. Afitama gambo meza Artaya banditi Akutuku woko kisa Kutuku abakozi Afitimu muro nziza Iruti yuburajo Kuri yagobji Yeah.
Thank you.
cheye cyane Genda Rwanda batanzwe na rurema Oh nukuri Rwanda nukuri batanzwe na rurema Listen Take it to the next level. Are you ready? Are you ready? Are you seriously ready? Twagiye. One, two, three. Here we go. Iyo ndeba gutyo kandi nje ngukunda. Chishaka kuvuka ndabona ubwiza bwa nacona ukunyegera ukongera unyegera bituma nibaza niburu wigasaba yeah chebuka sekera nubwo nambaye imeta nibikuze kugunyumva kuko si byiza kuguma wenyine dahari Chatunezerwa, chatunumanya, uhora uhirika. Akare kumutira. Sesekara kumumba, kumbaya chonite kumbesha. Kwa hiri. Uri aninze mucha muvukana, yabari wewa gutwa yumutima. Thank you.
mutima yanje ni yarize twese muzozi zanje ni wowe ibera singipi tu ubutombi kuhisha ono so anjiwi tomnu makambe mpanye mumiji mjana mumucho zakurutisha wakwekera wambiki meta yu utesi umenyeko duawe na chibi chere chesu bye bye yeah urukundo kagararo da seze yehe dade kuye uko mcheye nuko kije vira komera sinike semenye urukundo ahari umwijima ubinambye zawe nizo nkurikira ono amenera Oh,
geza we nizo nkurikira again wambere umucho ahari mnyishi ubi na geza we nizo nkurikira one more time again wambere umucho ahari mnyishi umuntu akubereye umucho ninde muri mwebwe bwira umuntu akubereye umucho eh anyway ahari hose twese wambere umucho ahari mnyishima ubi na geza we nizo nkurikira oh I'm in love baby I'm in love yeah I'm in love baby I'm in love oh I'm in love baby I'm in love ndabakunda cyane indabo mudashaka kubimenya muri ubusobanuro muri ubusobanuro bw'ubuzima bwanjye ni we so thank you so much I'm gonna give it to you Yeah.
uyu mugoro wadukoze amateka umuziki nyarwanda umunyamahanga wese wawitabiriye umunsi atana message nimwe mubikoze nagari twebwe nagari njewe no nagari njewe nimwebwe Mugira ukuri Indirimbo ni yo definition ya The Band Are you ready for tonight? Noneho Mugira ukuri Kwibyabaye Sigaruka mbere Sugakari Twese Ife Ife Hashize igihe kinini bigwisha imisiba myinshi kandi mwana umwe gusa uramfashe uramfashe umutima uratitira ntabwo gihe yiyumvira mu ntoki kubera wowe itariki Hold on one second. Itariki umunani z'ukwa mbere muri 2009. I love you too. Itariki. Let me say something. Itariki ya mbere z'ukwa munani 2009. Abanyarwanda bose bari hano twari turi kumwe muri ya stade iri ku ruhande. Maranye ikiniga imyaka irenga itandatu. Nifuza guhagarara imbere yanyu mbashimira murakoze cyane ndabakunda cyane twagiye murashaka kumpa amahirwe yanyuma right n'abasize ariko naragarutse ntabwo nongeye kugenda Yeah.
igihe nagendaga run igihe nagendaga epfiria ndagira ngo mbashimire abantu bamwe isi aho ivi ikagera igira abantu bafite imitima igihe nagendaga epfiria munsi y'urugo of course nari nzi ko nzagaruka come on now ndashaka kubereka mfite ababyeyi hano mu Rwanda murabizi ko ari abakozi b'Imana sometime baba bari mu mirimo y'Imana nagize abandi babyeyi muri Amerika bakoze ibyo mwege mwagakoze muri muri Amerika turamutse tubonanye ndagira ngo mbazane imbere hano maze mubahe amashyi menshi cyane please bararangiza njyewe uzagira umutima wa kinyarwanda umutima wubaha umutima ukunda umuntu wese uzakubona azagukunda kuko mu Rwanda dufite favor y'Imana ndabivugisha ukuri icyo kintu muzakizirikane kandi abandi utambi bahaye impanuro abandi uta bibagiremo nk'inama I love you so much Nabonye inshuti nyinshi cyane zimwe zikaza zikagenda zimwe zingira inama nziza izindi nazo n'uburyarya maze nkabura uko mbigenza sinifuza gutatira igihango dufitanye kuko kimeze Shooting
thank you so much. Nibwo tugitangira, by the way. Nimbarurushye, I don't know. Twega turatangira, right? Are you ready for tonight? Ndashaka kumara inyamirambo muri ye. Zubeda! Zubeda ni ide hano. Ninde tuwa Zubeda hano. Leke leke, kameshe, no kule ndabakunda. Kameshe, naza bene, na mena chomuwa, yeah. Leke leke, kameshe, no kule ndabakunda.
Yeah.
na jambo na seko twese mbuga mbuga bibimo byose na jambo na jambo na seko The pain no mwami wabami Namu profite yo kubera ko kugera hano biba bikoye cyane bifurije umwaka mushya umwaka utatu zahura tumeze Hip hop Rwanda yahawe kino mu myaka mike ishize Ndashimana ko dufite ababi ba hip hop right now on the stage. Dufite ababi ba hip hop right now on the stage. Two kings on the mic. Thank you so much guys. The party just started. Nibwo tugitangira. Thank you.
cyakizwe kuri tewe umubari zica mona yeje ariko nuko yabafite impamvu ntabwo akwiriye kwirirwa mvuga yeje yose ibishakwa ntibisimbuka ujya nawe ishaka utazi ukaje mona yeje ntanimuziye ukwiriye kubisa ukama amahoro natura gatotsiye ujye nawe ishaka utazi ukaje mona utazi sinayimuziye ukwiriye kubisa ukama amahoro Yeah, Jesus.
njewe Are you ready for the second verse? Igitego na nziza bandi Oho Umaruba higa hose Dutambuka tutanyurenya Muti chimo Bida chaga se Wabaye Itinete Ifura Na uchura Zakwambi Kikamba Jingoro rando Shaka Ifusa Kutura Muruyu Munyega Titmoyo Beguru kundu Udafitike dufite ishimwe ku mutima kubwa perezida wacu Paul Kagame nabwo nigeze mbumva dusa nk'abayimutura ariko nanone tutayimutura kuko ari indirimbo y'urukundo Tuimutura tutayimutura Listen Twese Ese wa Ese wa
oya nacha kunwara dada nacha kunwara sishaka no kubitekereza kubana kuna baby you're my je wowe bana kaya kase ibyi Every time you
Murandire Ge, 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 ge Kukubi chushaka Every time je Murandire To give you all you need, yeah Reba nawe Sigaye sana bagirana mu mateka y'umuziki wacu uyu mugoroba ntabwo uzibagirwa na uzibagiranwa one more reba nawe sigaye sana Deka mbashimiye cyane ku mwese mwaje muri mugoroba. Leka shimiye cyane abanyeshuri bo kunyundo. Abana bana ni generation y'ejo hazaza. Ishuje ishamikiye ku muziki nyarwanda. Uyu mugoroba ntabwo uzibagirana mu Rwanda igihugu cyacu, ntabwo uzibagirana mu mateka y'umuziki wacu. Ni mwege kipe fana. Murebe dusigaye. Turashimiye cyane EAP kuba igitekerezo cyiza nk'iki yorizana muziki wacu ndetse no mu gihugu cyacu mu Rwanda. Turashimiye cyane Bubu, dushimiye cyane Primus, Bralirwa, dushimiye cyane igihugu cyacu n'umuyobozi wacu kuko kuba aya masaha dufite uyu mutekano umeze gutya. Mwakoze cyane kuza, mfite ishimwe ku mutima ntarondora. Imana ibahe umugisha mugire umugoroba mwiza umwaka mushya muhire. Thank you so much. Yeah.